Nitwa Cyuzuzo Patrick, nkaba ndi umuyobozi w'urubyiruko wungirije hano mu murenge wa Ntarama, nkaba ndi role model. Inshingano zo kuba role model nahawe nyuma y'uko duhawe amahugurwa twahawe na RIWARD ku bufatanye na Plan. Ni amahugurwa adufasha gukora neza inshingano tuba twaratorewe muri community. Role model rero ni umuntu uba ari muri neza bandebereho. Dufasha cyane cyane urubyiruko ndetse n'abandi bantu bose bakuze muri gahunda zitandukanye za leta, kubumvisha ko hari imirimo bose bombi bakwiye gukora no guhuriramo nk'urubyiruko. Tumara kujya muri RIWARD, hari projet bari bafite ya Bike for Future. Twafashaga abantu, cyane cyane urubyiruko muri community, tubigisha yuko hari imirimo imwe n'imwe bakwiye guhuriraho bombi, yaba igitsina gore n'igitsina gabo. Tukabumvisha ko niba hari imirimo umuhungu yakora, n'umukobwa ashobora kuyikora bigakunda. Dufasha cyane cyane kandi muri selection, mu guhitamo abagenerwabikorwa baba bakenewe, duhereye ku bafite ibibazo cyane cyane kurusha abandi. Kuba role model nkanjye ku giti cyanjye bivuze ikintu gikomeye, kuko dufasha abo bana nk'uko nabigarutseho, tugafasha n'abandi bantu bakuru muri community. Bidusaba kwitwara neza cyane kugira ngo dufashe abandi muri community. Dutangira byari bigoye kumvisha umubyeyi w'umwana, kuko muri abo tuba twahisemo hari igihe umwana umubwira uti: "Urajya kwiga imyuga yo gukanika wenda igare." Umubyeyi yakumva ko umwana we w'umukobwa ibyo bintu adakwiye kubikora ari umukobwa, ukumva ni imbogamizi ari bumubuze. Umwana nawe agira ipfunwe, aramubwira ati: "Nta mukobwa wanyonze igare." Ariko iyo umubyeyi umwumvishije ko ari ibintu bishoboka kandi ashobora no kubikora kurusha musaza we. Byari urugendo rutoroshye, ariko hamwe no kugenda tubafasha aho tugenda duhurira nabo kenshi mu nteko z'abaturage n'ahandi hantu tuba twahuriye nabo, umwereka n'ingero zabo byagiriye umumaro bagatera imbere kandi ari abakobwa, bituma umubyeyi yumva ko n'umwana we akwiye kumubohora. Aho bigeze ubu ngubu barabyumva, bakohereza abana babo. Rimwe na rimwe tukanabafasha ababyeyi, tukababwira ati: "Mujyane muri ino myuga iyi ngiyi utekereza ko atashobora, hari igihe ariyo yazamugirira umumaro." Ikintu kintera ishema ni uko muri community, urumva kwigisha abantu biba bigoye. Kugenda ukabwira umuntu ikintu, rimwe na rimwe baba ari ababyeyi bakuru banaturuta. Kugenda ukamuganiriza nk'umubyeyi, ukamwumvisha ikintu, biba bisa nk'aho ari ibintu bigoye. Ariko nterwa ishema ko mu bo twahuye nabo abenshi, dufite ababyeyi benshi bajya badushima, bakavuga ati: "Mwamfashirije umwana, yahindutse muri buno buryo, nagakinsaba bya bikoresho by'isuku abakobwa bakenera." Nyuma yo gusoza amashuri y'ibyo bize, ukamubona ari gukanika igare, akarikora neza yishimye. Mbona rero ari ikintu cyiza. Nidukomeza gushyira hamwe tugafatikanya, mbona ari ikintu kizagira umumaro, kuko aho nagiye mbona ahanini ubona banabikora babikunze, bashobora no kubikora neza kuruta basaza babo. Ababyeyi rero bagenda babyumva cyane, benshi rwose bafite amashimwe adasanzwe. Tubashishikariza rero ko bajya barushaho ahubwo kohereza abana aho duhurira kenshi nk'urubyiruko, tukabaganiriza muri community, tukabegera cyane. Bituma wa mwana agerageza kuza akaguha amakuru yabwiwe n'umubyeyi we. Umubyeyi we niba hari aho yamuciye intege, wa mubyeyi tukazamusura, kuko tubasura no mu ngo, tukamusura, tukamuganiriza, tukamwumvisha ko ibyo bintu umwana abigiyemo yanabikora neza bikamuteza imbere, bigatuma babyumva kurushaho. Nterwa ishema rero no guhura na bamwe muri abo bana b'abakobwa ubona bariyubatsemo imbaraga. Kuduhitamo rero ni ikintu cyiza, ni ikintu cyiza bakoze. Ntekereza ko mu myaka iri imbere, ahazaza h'igihugu. ndetse n'urubyiruko muri rusange. Mbere na mbere nitwumva ko niba umuhungu yaba umwenjeniyeri, n'umukobwa yabikora. Niba umuhungu yakurira igikwa ari kubaka, n'umukobwa yabikora kandi akabikora neza. Akantu nabonyemo keza ni uko abahungu n'abakobwa nibashyira hamwe bagafatikanya, bizagenda neza, umusaruro uzihuta kuruta uko abahungu babikora bonyine. Ubutumwa rero naho urubyiruko ni ukubabwira yuko nidushyira hamwe abahungu n'abakobwa tuzagera kuri byinshi, tuzagera kuri byinshi, kuko urubyiruko nizo mbaraga z'igihugu.